Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Uhoraho avuze atya: nzanywe no gukoranyiriza hamwe amahanga y'indimi zose, kugira ngo azarebe ikuzo ryanjye. Koko nzashyira ikimenyetso rwagati muri yo, maze nzohereze mu mahanga abarokotse muri bo: Itarishishi, Iputi n'Irudi, mu bahanga b'umuheto, Itubali, Iyabani no mu birwa bya kure bitigeze byumva bamvuga, bitanigeze bibona ikuzo ryanjye, bazamamaza ikuzo ryanjye mu mahanga. Nuko bazagarure abavandimwe banyu bo mu mahanga yose, bahetswe ku mafarasi no mu magare, mu ngobyi, ku nyumbu no ku ntebe nziza, babageze ku musozi wanjye mutagatifu i Yerusalemu. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Bazabampaho ituro nk'uko Abayisiraheli bazana ku nkoko zisukuye ituro ryabo mu ngoro y'Uhoraho, ndetse bamwe muri bo nzabagira abaherezabitambo. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Iryo ni ijambo ry'Imana.